Mzee. Mwiriwe. Mwiriwe neza. Meze ute se? Ndaho ndaho. Meze neza. Meze neza. Ko hari ikintu ushaka kubaza se? Ikintu bashakaga kumbaza? Yego. Ntacyo wambaza. Ese ntabwo wumva neza ko nuvuga cyane uzamura sound? Njyewe bisa yewe nahise ntabwo uri kubona imyaka mfite. Narakunkumutse mwana wanje, uri kubona se urabona nsigaye he? Hari ahantu ushaka nyine urabona? Maze iminsi nabi n'ahandi ubwo narinje. Ngo ngo Ndikubwira. Hari umushuti wanjye w'umukino aha. Yego. Nagira ngo uhandangire. Makurange. Abaturage bose se nibo babarura? Njyewe mba mfite ibarura. Ninja muyobozi wino. Ntusigaye uri mutwara siporo. Ego mana yanjye, abasoja b'Imana njyewe bayoboraga. Buriya njye natozaga. Mageshi natozaga. Okay. Nyine nagira ngo ndangire umutipe witwa Hirwa iwabo. Ko mbona usa nk'akazungu. Njyewe se? Wamaze abantu. Ngo iki? Wamaze abantu. Oya, none se njyewe urabona nsa nk'akazungu? Urasa nk'akazungu mwa. Reba nawe pe. N'isura yanjye ntabwo ihuye n'akazungu. Ariko sha ubwo uzi ibintu nyoboraga mu rugo mudugudu cyangwa sha wanyitiranyije? Ntabwo nakwitiranyije. Ahubwo mbwira ibyo nagusabye bwa mbere. Ko ndi Ibyo wasabye bwa mbere? Yego. Ubwonko mfite rero ntabwo bunyemerera kwibuka, wanyibutsa. Mzee. Ariko ntiwongeye kuntuzugura, ufite bwose. Ndikubwira ndangira kwa Hirwa menye aho umusanga cyangwa se umbwire niba byanze. Kwa Hirwa orosha nze nkwereke kwa Hirwa kugira ngo makurangire. Yego. Urampa amafaranga iye. Abanyakigali ni uko duteye. Ese kurangira umuntu ni ngombwa kwishyura? Ariko sha umeze nk'umuntu uvuye Nyamasheke. Biri kukugaragaraho Nyamasheke muza mwikwije, umunyakigali ameze nkanje. Oya, banza wumve nyine. Ntabwo mfite amagambo menshi cyangwa se Mbese uri umukire? Banza wumve nyine. Ntabwo nkeneye amagambo menshi yo guterana nawe. Nanje. Icyo nkeneye ni ukunganira kwa Hirwa cyangwa se ukambwira nimba utabishaka. Sibyo? Twumvikane. Okay. Ngaho mbwira rero cyangwa se umbwire niba Urama 6000 800. Ndahakurangira dore. Banza wumve, ntabwo ngiye kugura ikibanza. Ikibanza? Mbwira. Kino se uje kugura ikibanza? Nigende rero. Oya, umva. None se- Uje kugura ikibanza nkwereka aho ugura. Ntumva barimo baranampamagara. Banza umbwire ndangira. Ah, sinahombye byinshi sha, shiraho 4. Kiro bingahe? Shiraho 4. Kundangira nakubwira ati ntabwo ari ukugura ikibanza cyanjye. Ndangira wanabikorera ubuntu. Ese utuye nasobanuye ko ariwe mutwara se? Ariko sha urakenye, urakenye, ubu wavuye Nyamasheke n'amaguru? Oya, imodoka y'akazi yanjye. Cyangwa uri umutekamutwe? Dore ubundi iri kote uri kubona, iri kote nariguze amadovize 8. Cyane, ndabibona. Aha, uri kubona ko Okay. Narambiwe. Warambiwe? Narambiwe. Naco. Barya ngo witwa? Banyita Ngarambe, banyita Misita Ngarambe. Witwa n'izina ryiza, sibyo? Kubera ko sogokuru wanjye nawe witwaga Ngarambe kandi abantu Bamwitaga Ngarambe. Bagira ubuntu. Ntiyagiraga ubusambo sogokuru wawe? Oya, sogokuru wanjye yagiraga ubuntu. Ariko sha wowe umeze nk'inturumyi pe, njya mvugiraga aho nkavugira ahabona. Muzehe. Muzehe, uzi ikintu nanga njyewe se? Nanga agasuzuguro, nanga n'umuntu ukomeza kumbwira ibintu bidashinga. Have, wanga agasuzuguro si ubu njyewe wicaye ngaha akazi urabona Okay, n'akavuyemo. Twumvikane, simbwira amafaranga uhereza uje guhande nyaguhereze. Orosha, orosha, orosha wowe. Alo, ndi mu kazi, ndi mu kazi, ndi mu kazi. Ni soja rumamagaye. Okay, mbwira amafaranga wishyura kugira ngo menye ukuntu bigenda. Amafaranga? N'ahangaha kugira ngo uhande agende. Naco reka nkwereke n'ubundi uri umwana wanje sha, nabyaye benshi. Yego. Ohereza hano amafaranga ibihumbi, ohereza hano amafaranga 3500. Ndaguha 1000. We data we, 1000 kirimo indaga, shiraho na oya coheze, nta kibazo. Okay. Ntabwo nyafite mu ntoki, nkeka nyaguhereza kuri telefone. Na muri iki? Simbona ufite telefone. Garava umuse. Yego, uranasirimutse rega. Ikibazo basizemo imfunguzo, basizemo imfunguzo, birasa hari agaserire wazanye, serire yo kugira dufungure tuvanemo Okay, imfunguzo. Ababishyizemo baraza no kubikura mu Naco kakangudigita. Sawa. 78 72 4 sha. Okay. Nze ndi umusirimu, babibonye soja bari kumpamagara. Nabibonye. 1000 mushyire. Ubwo gohereze, alo, gohereze. Mushyire n'ijana ryo kubikora. Yewe, ndahuze mwana wanje, kabwera bwera. Yakugezeho. N'abasirikari gangezeho. Amafaranga yakugezeho. Gangezeho, batinda umusirimu ziri kuma bari kumwompoza, woherezeho 900. Oya. Eh. Mwohereje amafaranga 1100. 1000. Hari n'ijana. MTN irangataga kubera ko nje ndi umusirimu mfite. Nta kibazo. Eh. Sawa, ngaho ndangira rero, nanakereje, si byo? Ewowe, nubwo wari ndagiye kampe kukurangira ko sha urasanga agahinda. Dore reba iyi nzu y'ahangaha. Aha se? Hariya hepfo, hariya hepfo. Aha turi? Dore iyi nzu rwose y'umukara ni None se iriba. Amafaranga uhaye n'ayihe? Amafaranga. Nyine amafaranga uhaye n'ay'iki, ko n'ubundi twari duhaye? Iki? Ave nkwereke inzu, sinayikweretse, sinakweretse inzu. Nta kundi. Ni hano. Okay, naha- Yewe data we, ni hariya. Kigali zagorana. Ni hariya gakungumuke, ni hariya. Action. Action. Ah, ah. Ibyo si byangu byo wakwigira kabiri, gatatu, kane. Okay, ngaho reka amagambo ugende. Reka, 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 reka. Abakungumutse, abakungumutse. Makuru ya ese? Oya, iminsi myinshi. None se? Wimuhura shaka. Ubu se uratashye biranze neza, uratashye? Oya, ndatashye neza, isaha 6 nashize. Baba ko waratinze, mana yanjye! Ejo bundi naguhamagaye, nimero yawe nayo ni ikibazo kuyifatisha. Ntabwo bijya bikunda cyane yuko hari umuntu aba adakoreye. Cyane. Mr. Sha meze neza ubu nanjye, dore nayo ngaha mu nzu, nayo ngiye kureba hano hepfo ku muhanda, kureba ukuntu byifashe. Wabiretse, ntabwo uzi ibintu muye nabyo. Bike se? Muye Kandi n'umusaza yicaye hariya kuri kariya gasimagara hariya. Ubwo ni ka gasaza, ndakazi, ndakazi. Mubwiye ngo andangire iwawe. Ehe. Siko umuhaye amafaranga kugira ngo ahandangiye, kandi n'ubundi nari nahageze. Uriya musaza Kandi byatewe nawe, ntabwo uhamagaye phone yawe nsanga niriho namwe rero. Mani yari iriho, ariko umuriro wari wanzimanye, n'ubu iracaginze. Ubu ngubu nta phone mfite mpagaze rwose, ntiwamenya ukuntu ibintu bimeze. Ahubwo uriya musaza ndamuzi, nta deal yagukorera ku buntu. Si umusaza wari wicaye hariya? Yego. Iriya niyo nibiye, ndamuzi. Umva, aho ikibazo mwana, ndanarushye, ndakubeshya. Urananiwe? Ndananiwe kabisa. Urananiwe? Kariya kazi mani, kariya kazi. None se warabyaye? Ntazi ibyaho ngaho sha, iyo nabyaye nabi mana, aba bana barananiye. None se amezi 6 ashize wahise ubyara se? Aba buriya nayo mfite abana babiri mu cyaro, buriya mu cyaro haba hariyo abandi bana banjye. Ariko se hari ibintu njye nibaza njyewe. Ni igiki se kandi? Ubundi kubera iki nagiye kandi tuba twemeranyijwe ko tuzajyana, weho nuza? Ceka sha, biriya bintu Tonde. nabitekereje. Twanagezeyo, mu kugerayo njyewe ndakubura. Sigaho. Kandi twajyanye n'ibintu byose wari warabisabye byari byakunze. Yihorere wowe, nta makuru ufite. Buriya ikintu cyanyuye None ntabwo rero. ukizi. Reka nkubwire ikintu cyanyuye. Ubundi bari barambwiye ko hari ahantu ari habi cyane mu gisirikare, ngo barakubitanga ibiki byose. Noneho tugezeyo, burya igihe wari uhagaze narungurutse muri ka kadirishya kabo, nabonye y'igiti, nicyo cyagiye nakujijishije ngo komeza urebe, utacomoka. None se, Zimbabwe. Okay, barakubita ko mbona ukuboko kwanjye n'ubundi n'ukwawe nta hantu bitandukanye? Barakubita byada, ntabwo ubonaga buriya ku kabuno nawe wasanga bimeze Oya. ukuntu. Oya, ubu ngubu noneho karakomeye. Karakomeye. Urumva? Niyo mpamvu numva kameze nk'ibuye. Ibuye ryoroshye. Ziriya nkoni ntabwo nazishoborera. Ariko- Birashira mwese, ubu si byarangiye. Ziriya nkoni ntabwo nazishobora, niyo mpamvu nahise ncomoka. Ni ugutangira akazi. Ahubwo se bari abana banjye bari gutungwa n'iki? Na nyina akabatunga. Nyina se yabatunga gute? Nawe nta kazi agira. Ubonye mu kanya adaciyemo hano atagiye. Nawe se urambonye niwe nyina? Uriya niwe nyina, niwe mugore. Uriya. Nashatse uriya. Ntabwo nari mbizi, ahubwo uriya musaza niwe watumye ngira ninda. Uriya musaza se? Eh. Uriya musaza. Twavuganye amagambo menshi. Menshi cyane. Pe, uzi ariko ubundi ateye nk'abagore n'ubundi. Va kuri kiriya gisaza ngo ni ngarambe, ahubwo avuye nkwereke ubu naruhuka hano mu nzu ho gatoya, tube tunaganira uruhutse. Nta kibazo. So ndabona unaniwe cyane. Mana, se umutambariye ngo anyehere umutsimara. Mwiriwe. Mwiriwe neza. Amakuru se musore? Yego, muri izi minsi rero narakize. Warakize? Eh. Nanjye narabyumvise. Sibasha kubona nyura hano. Oya, nanjye narabyumvise. Eh, Maze iminsi nyumva. Nikoreye umucanga. Maze iminsi. Maze iminsi rero nkorera amafaranga menshi. Tugufashe iki se? Niko mwa. Ndakumva. Nyoko yaragukizize pe, neza neza. Numvise ko zo mu muryango wacu twere dusanzwe n'ubundi dukomeye. Nsigaye nikoraho rero. Ndakumva rero, usigaye waraguze igitabo se? Witwa nde amazina? Amazina ni Mutamba. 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 Ibyo uvuga ngo ya Mutamba. Ya. Ndashaka umutsima muri butike yawe. Umutsima se kandi ni ibiki kandi? Eh? Umutsima ni ibiki? Umutsima umwe wo mu ndobo. Oya, mutsima, ujya uvuga ikinyarwanda cyeruye. Umutsima ibyo Ya mitsima mukoraga ibisa n'umuhondo. Amandazi se? Oh. Sivuga ko ari amandazi, Oh, ibidumbari, kera twabyitaga ibidumbari. Cyangwa mwabyitaga ibidufu. Ubwo rero ugiye kundebera imitsima. Nze narakize, nsigaye njyana iyo nshaka. Ubu kanumve imitsima 10. Imitsima 10. Kugira ngo ishyira kuri nomero. Orosha sha. Kugira ngo ubwire nomero. Arega wa muhungu we, narakize, ibindi ejo bireka. Mbwira nomero. 078. Oya da, ni kuri kode. Kanari. Kode. Aha. Hajya babanza iki? Andika 0710. Aha, hajya babanza iki? Kanda akanyenyeri. Kanda akanyenyeri. Akanyenyeri. Yewe data we. 82. Nenda shiriramo. Yewe data we. Ha. Ewe shiriramo. 1000. Nayo 1000 ushaka. Amaki? Amandazi. 10 sha. Uranyongeza umutsima umwe. Nta kibazo. Uranyongeza umutsima umwe. Nta kibazo. Byashya mu paso. Oh. Ngano wa mutsima sha. Ngano umutsima. Niko nanzira nabona ngo mite niruka. Ahita aguma mite niruka. Urashanze kubugagira cyane namubesha. Gagiye uramuhire imbere se yewe. Yewe tebuka. Uri kunindira. Urakabyara agahekura agakamirwa mwana wanjye. Oh. Nzanira umva, enda hano. Hari ibyo bashira mu mazi bakabinywa. Spadipe. Biriya bisa n'umutuku. Nzanira. Uyu munsi nakize ni mama ya Mungu. Uriya muhungu ankozeho pe. Akira. Oh. Kandi urakoze. Urakoze mwana wanjye. Muzagaruke. Sawa. Ariko umva amafaranga ubonaga sindabugashiraga. Amafaranga se kagira impfu nyinshi. Kuko kuntu usa n'amafaranga ufite ntabwo bihwanye. Oya, amafaranga umeze nk'umushushwe pe, neza neza. Oya, nta kibazo. Uraseka. Nta kibazo. Uzabure kugakoresha neza si 8 baguhaye. Oya, ngomba kubicunga. Ewe, ngaho nibereye. Kandi urugendo rwiza. Gomana. Umeze ute? Yewe data we, umeze ute? Turaho. Yewe data we. Muraho no mu gipangu. Hasi harimo iki? Oya da. Hano harimo umutsima. Wawumaye. Aturutse hariya kwa Murokore yagurishije ikibanza. Ndavuga ni reka ndebe kuntu mbigenda ngo yeme imitsima niyo yaba 10. Wampaye se urabimara? Oya da, sigaho. Iki ni ikibanza. Ese ubwo wampayeho kamwe? Cyose mama rero. Kone uyu munsi ko ndi guteganya kurara hanze. Ubu hano mu gipangu umuntu yabonamo inzu. Reka reka. Zarashize. Zarashize. Ubwo zirimo abaki? Zirimo abantu. Zirimo abantu. None hano nta muhungu bita Mutambo bamo? Oya. Umwe wamaye amandazi numvaga abamo hariya. Aba hariya hepfo. Hehe? Hepfo iriya. Ariko mama uteye neza nk'igisabo. Ni mama Nibyo se? Ndahiro. Oh. Reka rero nkwereke. Oh, dore inzara. Naho Nawe ubundi wikabye. Dore hariya muye n'umudamu umeze uteye nk'umushushwe, umeze nk'umuhirimbi. Ndamubwiye nti mwiriwe madamu, ngo agenda muzehe nguriye igicucu. Ubu koko ko ari njyewe wabyaye abo bana bose bari kunyita ibicucu, ahubwo bariya si imishushwe. Oya. Oh. Arakurenganyije, arakurenganyije. Ubu hano mu gikari ntabonamo ico kurya. Kandi ufite imitsima. Oya, ndi kuvuga ico ndararira nimugoroba. Oya, bino birahagije. Nta n'amazi? Amazi yarahari. Amazi garahari? Garahari. Amazi ngo gatagira ikintu se mama. Nta muceri? Umuceri wo tugiye kuwuteka. Mugiye kuwuteka? Eh. Murakoze. Yego, namwe murakoze. Ariko se wampayeho kuri Oya. Nyamara Oya. wampa. Oya da. Ariko uri igisambo. Yewe, ibiryo Banza uri igisambo. Ibiryo hano ibicangirwa ibi ntabwo bibagamo. Reka nigendere ma. Urugendo, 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 ere urugendo, urugendo, urugendo. Uretse gato, uretse gato we, Ngarambe, Ngarambe. Ninde unyakuye? Reba hano cyo, reba hano. Meze Meze bite? Meze neza sha. Aha se ko nagombaga ngo nze mwari ibishingwe makuru? Ah, have sha, have muri izi minsi narakize sha. Warakize kurya utantwara ibishingwe? Orosha, orosha. Mu kirere sasa n'ibishingwe ukuntu uri gusanga. Umuki ahubwo se ko mbona uri kunanuka, ni ka gakoko k'iwanyu kagwadutse. Reba inda ndaga. Inda. Oh, icyo nkukundira wowe ibyawe byose urabimenyaga. Urujya nuba zifite uranyengero urazinkera. Ariko se ndashaka kubaza, umuntu usa guca ukaba usa neza, eh? Urabona nsa neza. Akari kukonka kari kuvahe? Akari kunkoma. Akari kukonka kari kuvahe? Ndi kuri régime. Ah, régime se? Wowe tupange ukuntu uri buze kuntwara imyanda yabaye myinshi ari. Ngenza gutwara imyanda tereka hari nabwera bwe. Ntabwo natwara imyanda. Ampaye nka data. Ntabwo natwara imyanda. Ibyo ni ibiki? Gutwara imyanda biba ari bibi cyane. Aya mandazi ufite ntiyari kugushuka. Aga ngaga agase naganyuka saganze sagwe nikureye kwa murokore. Mu kanya uraba yamaze imyanda yanjye baza kwitwara ntayitwariye. Oya, ako reka nkwereke, reka nkwereke. Komera uko umbwira ngo ugiye kuja mu Burusiya, byagenze ute? Mu Burusiya? Narabiretse. Warabiretse? Arega wowe naho waza urasa nk'umukara nkanje aha, naho waza. Ngo ndasa n'iki? Urasa nk'umukara. Urasa nabi, reba Ariko reka nkwereke. Reba uruhu, oya, reba Oya. uruhu. Mu bamisi nibatanga itangazo ryo kuvuga ngo turashaka abantu basa n'umukara, reka uzaze kwitoza ubu wa mbere. Umukara? Uyu usa nk'umukara nka cyane. Birabura original, Abanyafurika, ntabwo ari umukara. Abanyafurika? Abanyafurika. Ah, wagira ngo cya kintu batekeramo inkono. Ako nawe ntugakabye. Wagira ngo uri cya kintu batekeramo inkono. Ikihe? Nk'agasafiriya ko mubatinde. Agasafuriya k'iwanyu. Maze nanze uko Agasafuriya k'iwanyu. Orosha nkwereke. Ubundi kabanze n'iki ibi bikoko, ubundi nze tuvugane kanze. Mpaye. Kanze yitonde mbyicire rimwe natongera no kukurusha. Utabita kuri ibi byo kurya ariko. Ave sha. Hasi wampa. Ko shazi uko burya nta muco ufite. Aga ngaga ugashaka kuryonona. Dore muye n'umudamu aha hepfo, ndamubwira, ariko madamu ko mbona usa neza, wanshumike izo kuna. Ukunda abagore shaho. Abagore? Ah, iyo twese akunda abagore se kibaye uriho? Ntabwo kibaye uriho. Hasi iyo ushaka umugore. Waza Jewe? ashaka umugore. Uzi abana mfite? Mfite abana bakuruta. None abantu. Ahubwo Asa amafaranga yakwewe kurya Umuntu amanda. umeze Hano ni umuntu watuburiye. umuntu umeze nk'umuhirimbiri, umusatsi gumana gwakutse, wazagiye Umusatsi uzi ukuntu kukogosha. bawita? Uyu musatsi bawita ku Ariko uzi ko uramutse unyuze mu muhanda munini usa n'umukara, uzi ko bakujana muri gereza amageragere? Banziza iki? Ariko da baba bakubonye gute? Bayisha ubu narakize, ntabwo nkikivugana n'umuntu iminota irenze 2. Reka wowe uri imbesire, Izo gahunga. mandazi ufite nizo ziri Gahura kugushuka. n'abakinya akagarabwa, iyo fumbe yawe yihoreye. Kuri iki? Kuko ndi iki? Yeah. Ariko twarababyaye. Ako gisa. Iyo fumbire yawe yigumane. Ibyo birindazi ufite nibyo biri kugushuka sha. Ahura n'amatinya akagarabwa. Ica iyo ndita kurya. Dore inda mu mugongo. Byo muri iyi si byarakaze. Kiriya gisaza nzi ko aricyo cyanyatse cya gihugu. Kiriya ndakizi, bakita Ngaranda. Kiriya cyo ujya ukihorera, cyaragicanze. Muri ino karitsiye turamuzi, turamumenyereye. Uriya se? Buriya turamuzi, burarahaze. Nabura guhaga gute se ko nakuvanyemo 1000? Aho uyu musaza nta nubwo ajya asinzira ahubwo. Oya, ntabwo sinzira, niko yibereho, turamuzi rwose, Yewe turamumenyereye. data we. Kuki yambara amajipo? Uyu musaza niko yimeneye, yambara amajipo kubera umugore we. Hajya shadi, wowe nyakuye cyangwa ni wowe nyakuye? Ni njyewe. Ni wowe wari unyakuye sha. Oya, ni njyewe wari ukwakuye muzehe Ngarambe we. None urukumbaza iki? Ni kukubaza ngo usigaye warigize iki muri uno mudugudu? Ngo nguki? Dore uno muntu yaraje iwanjye, wamufashe nabi, umwaka n'amafaranga. Biriya bintu usigaye ukora ni ibiki? Ibihe bintu? Ubu se wamwaka iki amafaranga? Ase ubundi uretse guterana n'amagambo yo gukomeza. Ako se ubundi wamubonye? Wanzanye. Ariko sha, wanyweye itabi? Banza mvije mubwira. Wanyweye itabi? Itabi buriretse. Mbwira, nta kibazo. Wanyweye itabi? Mbwira. Waretse tubigendekanye. Ariko sha, uzi ko ndakubwira nyoko yuko basaze? Yesu mvanye hariya, ni nakubye mvanye hariya. Banza wumve, banza wumve. Iki Ibintu se usigaye warigize muri uno mudugudu. Ibi? Ugomba gutanga nuso bakakufunga. Ni wowe ungaburira. Ninde utakugaburira? Ni wowe ungaburira sha. Ndakugaburira nyine. Turangaburira. Uyu muntu iyo utamubona ni araje Reka iwanjye. ndagusaba ibyo kurya. Amandazi uriye se ubu Ariko sha, ukugaburiye? Ndakugaburiye. Ariko sha, uzi ko barindagiye neza neza pe. Rindagira gute? Uyu munsi Usigaye twese warigize uwuvanye. ibintu bitari byiza muri ino Uyu munsi twuvanye. Muzehe ufite imbaraga zivuga gutya ni muzehe. Usigaye warigize Sebo. Hasigaye kiyambizwa uburahuri Uburahuri. mu maso. Ntabwo mba ndeba neza. Mbese baratunaye. Muze. Ntabwo ari wowe wivanye hariya. None se singegera impamagaye? Ntaguhamagara. None se bambazaga iki? Ngomba kukubaza ikibazo cyo muri uno mudugudu, si ibintu usigaye warigize. Ariko sha, ubwo butumwa bwawe ntabwo mbukeneye. Mbamubwire, ntabwo ni muzima mu mutwe. Ntaba muzima. Sha, uraburamo Hamwe n'uwo ikintu. utari muzima. Uraburamo ikintu, uracyumva. Ibyo bintu ninde uba wabimutumye? Ariko sha, nyoko yaragendesheje. Yaragendesheje. Ayiwe data we. Uwagendesheje ni mama wawe. Mbese wataye umutwe, urahora arindagiye. Mbanye. Okay, hirwa yakubwiye sibyo? Mani witongana n'uyu musaza. Ariko sha, ndashaka kukubaza ikibazo kimwe. Kumana ngo buri kuvuga ni muwe. Ya Reka muwe. nkubwire, uyu nguyu ni umusirikare. Ni umusirikare. Kandi urabizi abasirikare ntabwo bavuga ibintu byinshi. Rekura sha, rekura sha, rekura. Buriya wari Rekura sha, rekura. Maze murashaka. Ariko mbona wigize umushushwe ushaje, abana bawe bo bameze gute? Ariko sha, ndagukubita. Nimba uri umushushwe ushaje, abana bawe bo Nshobora bameze gute? kukumena agatuza. Ukamena nde? Hirwa. Ukamena nde? Hirwa. Niko sha. Muze, wowe urabona wamena agatuza. Ariko ubwo uranzi cyangwa umbonye ubu Reka ngubu. duhangane, hagarara hamwe duhangane. Kabanze banze niciye ibinyamaswa nze nkwerekesha. Enda zarakurenze, uba wambaye ibintu by'ibisakamburiro. Aha, mbwira Umva muze. rero, mbwira. Ujye ugabanya akavuyo. Mbwira. Gusekure. Ahave sha, have. Yakiniga. Ariko reka nkubwire. Siko nakuvanamo iyo Reka ngofero wambaye sha. reka nkubwire. Uno musaza tumwihore twigende. Ariko sha, uri kureba ukuntu ngana uku ukabona Muzehe, wewe wadukora. uri kunzanaho ibijanye n'ikararasa, urabona uri gupima ibiro bingahe? Habe data we do. Urana macinya akabwera bwe ituraga, umva ndakuvumye agahere nk'amahembe y'imbwa agapfa ubwo twapfuye.